Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari hivumbi ndetse tugakomezanya ni kwa kundi narababwiye ntabwo nzareka kubabwira ngo muduhe subscribe kuko niyo dukeneye cyane cyane mbere yo kuturungurukira makuru mu idirishya karunguruka noneho ubundi ugahita wirukanka wigendera gutyo gutyo rero ibyiza cyane iyo maze gukanda da subscribe byihuse ugerageza no gukanda kunzogeraho ngaho ngo uje ubayenda ubyo amakuru mu gihe aje ukaba wa mbere mu guhita uyafata vuba cyane ndetse ukaba ari wowe ubanza kuyageraho reka twihute cyane ngo kubita ingingo z'ingenzi zigize aya makuru tugiye muri Asia hano tugiye ni muri Korea ya ruguru ndetse na Korea y'Epfo nizo tugiye kuba tuvugaho nyuma yaho Korea ya ruguru ibyongeye igakubita ballistic abiri yakubita hejuru irangije noneho ishaka kwereka Korea y'Epfo ko byanze bikunze ifite impamvu nini cyane igomba gukomeza iyanduranyaho kandi ishobora no gukora ibirenze ibyo bo batekereza yafashe indege zayo umunani hafi ya zose noneho yumve step yindi noneho bagiyeho bazamura indege umunani mu kirere cya Korea y'Epfo nta nubwo habe no gutinya ibi ngibi bisembuye Korea y'Epfo uratekereza bigenze gute wijya kure umaho ngahunze nyakuramburire fresh nubwo ugiye guhita umenya neza neza ukuntu ibi bintu byari bimeze rwose niba uherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukaba dukurikirana gatanu kuri gatanu ryawe tuguhaye ikaze ushobora kuba uri California Nevada Houston Dallas California Washington DC New York Chicago Miami aho hose mushobora kuba ariho muri cyangwa se muri Ohio icyo nakubwira cyo nguhaye ikaze ngwino twibanire muri aya makuru atari hivumi noneho ubundi duhite twikomereza muri aya makuru atari hivumbi niba wahageze ukaba rwose waduteza amatwi jyewe nkujyanye muri Korea ya ruguru ndetse ni yepfo Korea ya ruguru ni Kim Jong Un iyo tuvuze Korea ya ruguru tuba tuvuga Kim Jong Un nyuma yo kukubita ballistic abiri yandi bakabona ntacyo Korea ya ruguru ibikozeho bahise bavuga bati noneho reka tujye kuri etape ya kabiri narwe tubakore by'Ubushinwa bujya bukunda gukora Taiwan bazamuye indege ebyiri ni ukuvuga ni indege umunani indege nye zari za fighter jet ariko z'urwego rwo hejuru cyane izindi nye nazo zari z'ubwoko bwa Shinyanga J35 noneho nazo bazizamura mu kirere cya Korea y'Epfo ndetse izi ndege enye zari ziriho zari zifite n'amakamera zisa naho ziri gukora ubutasi ibingibi bisembuye Korea ya ruguru ibingibi bisembuye Korea y'Epfo mu gusembura Korea y'Epfo ntabwo ibashije kwihanganira ibi kugeza ubwo nayo ubwayo irebye ikavuga iti aba bagabo none aho bageze barenze imbibi batangiye gukora ibintu bidakwiriye nabo bahise bakora nk'ibyo bakoze bazamura indege 20 nazo z'intambara za bomba zihita zigenda nazo zivanze mizindi za fighter jet neza neza nk'ubwoko nabo bari bazamuye noneho nabo bahita bazijyana mu kirere cya Korea ya ruguru urabyumva murumva ibi ntawo bigeze no kuvuga ngo mbega basaga n'abari gupingana noneho burumwe avuga ati niba ukoze ibi nange reka nkore ibi ngibi noneho ikintu kibaye nyuma yuko bari bazamuye izi ndege hafi ya bose Leta Zunze Ubumwe za Amerika yari irimo ikurikirana byose ingabo zimwe za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri kuri SS Ronald ahangaha niho zari ziri kuri hano kuri buno bwato nababwiye ko mu yandi makuru ko hari ubwato buryamye hariya mu mazi Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwamaze kohereza hafi aho ngaho rwose ku nkombe
muri iyi nyanja ya hafi ijya kwegerana na Korea ya ruguru noneho ubundi bakomeza kubacungira hejuru imwe ze Korea yepfo izayo ziri mu kirere cya Korea ya ruguru noneho ni za Korea ya ruguru nazo ziri mu kirere cya Korea yepfo ibintu bibisupu n'amajyani neza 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 kugeza ubwo indege za Korea ya ruguru zageza ngo nyuma yo kuzunguruka mu kirere cya Korea yepfo hafi isaha imwe n'igice noneho zibona kuvayo noneho izi za Korea ya ruguru nyuma yaho zo zari ziri kuvayo zahise zirekura amabombe atanu ahizihita ziyata mu gihugu cya Korea ya ruguru ariko bivugwa ko ahantu bazitaye ari ahantu hadatuwe kuko iyo zijya kuba za ukuntu bazirekuye nk'uko turi kubikesha ibinyamakuru byaho muri Asia bivugwa yuko uko barekuye izi bombe zaguye ahantu hadatuwe n'abantu ndetse bigaragara ko ari ahantu hamwe muho bajya bakunda kujya kurasira cyangwa se kugerageza amabombe niho izi ndege zahise zikubita amamizayiro atanu zikoresheje noneho zo zihita ziva urumva ko Korea ya ruguru yo yavuyeyo ikubise ibibombe ku butaka bwa Korea ya ruguru ariko Korea ya ruguru yo yarinze ivayo nta kintu na kimwe ikubise ku butaka bwa Korea yepfo abareba kure ndetse n'abanyamakuru bandi bazi gushishoza ibintu bahise bavuga ko byanze bikunze ibi bintu bihatse ibintu bikomeye ngo bihatse intambara ukurikije ukuntu barimo baragenda bareba uko ibi bintu bimeze baravuga bati uko bimeze kose Korea yepfo n'iya ruguru zishobora kuza gukozanyaho kuko umwuka wazo aho ugeze wandabaga ndetse ibingibi nubwo bari kubikora nakwibutsa ko ingabo za Korea yepfo ndetse za marine n'iz'Abayapani n'iza Taiwan na Philippines bo bari mu nyanja y'Ubuyapani abandi barimo barakora imyitozo ibingibi nibyo byasembuye cyane Kim Jong Un gukomeza kubona ko aba bantu barimo gukomeza gukorera ibintu byigerageza cyangwa gukora training mu nyanja zijya guhana imbibi ndetse na Korea ya ruguru ibingibi Kim Jong Un yabivuze ko atazigera byihanganira arababwira ati mugire vuba vuba murebe ukuntu mwava hanga ntabwo gye nshaka gukomeza kubabona mu maso yanjye ndibaza ayo makuru nari nayabahaye murabyibuka neza kubita bombe neza neza aho bari gukorera training bahita bimuri birindiro bajya ahandi ubu rero umwuka ni mubi cyane hagati yabo bagabo bose urandeka dukomeze dutegereze turebe aho biza kujya ariko wumve ko barimo kubisikana ubwo batangiye gufata indege umwe agafata indege n'undi akaza n'undi akayizamura bigeze wandabaga rero bigeze wandabaga ikigaragara buri umwe arakora ikintu kimwe n'undi agakora ikindi umwe yakora ikindi n'undi agakora ikindi reka nkwibutse video yindi iherutse naguhaye ya Kim Jong Un agerageza kwihimura kuri aba bagabo kuri leta z'umwe za Amerika na Korea yepfo.